Murahoneza inshuti zacu turabasuhuje kandi turabishimiye ko mukunda gukurikirana ibiganiro bambi video zacu uyu munsi rero tugiye kubereka uburyo ushobora guteka amashu ya mu buryo bwiza uvanze n'amagi yawe. So uyu munsi ngiye gukoresha amagi ane niyo mfite, na wayashaka kwa wayakoresha amagane. Noneho ndaza kwifashisha n'ishu rigereranye rimwe, ariko ndaza gukoresha igice kimwe gusa. So ngiye kugikatamo kabiri, noneho nindangiza ndahita nkoresha igice kimwe nicyo ngiye gufata nkate ngikate nindangiza. Noneho ndaza kubereka uburyo ndi bubigenze, uburyo ndi bufate ishu ryanjye nakase nkaza kurishira mu mazi hamwe n'umunyu, kuko nibwo buryo ngiye nkoresha iyo nshaka gukaranga amashu cye guteka amashu. Ndaje mfate amashu yanjye shire mu mazi ni ibikombe bibiri. Noneho nindangiza gushiramo amashu yanjye ndaza gushiramo umunyu mukeya cyane, byavana hari n'umunyu urya, hari abantu batarya umunyu, hari abarya umunyu, hari arya mukeya, byavana ngero nashizemo umunyu bivanye na n'ibiryo natetse n'amashu natetse uko angana. Ubwo ndaje mite nyashira ku ruhande ndaza kuyakuramo aruko hageze ko nyakeneye kuyakoresha. Ni ukuvuga rero uyu mwanya ngiye guhita mfata karoti yanjye nyikureho ibishishwa, dore ndangiza mite nkata ubwa mbere ndamanza nkatemo ibipande nyene nsirayisitinge. Noneho nindangiza ntago zizaba ari zini, ntago nshobora kuziteka zingana uku nguku, ndaza guhindukiza urundi ruhande noneho nkanongere nkatemo duto duto kugira ngo tuze kugaragara neza mu mashu, kuko ntago uri gushaka amashu yawe ataza kuboneka neza, uragira ngo ukate dutoto tubuze kuboneka amashu yawe neza. Noneho nindangiza kuzikata ndahita nzishyira ku ruhande mbe nziretse, noneho ntunganye ibindi ndi bushake guteka mu mashu yanjye n'amagi. Ubwo ndaje mite nshyira mu cyo nateguye karoti zanjye, noneho nshyire ku ruhande. Noneho ikiri bukurikireho ni uguhita nkata ibitunguru byanjye. Ibitunguru babyita nyine ni ibitunguru by'icyatsi cyangwa in English they call green onions. So ushobora kubikoresha, nibyo nakoresheje. Muri uyu mwanya rero ngiye gufata amashu yanjye, noneho nyadreninge nyakuremo mu mazi na wa munyu nyashyire mu kintu kugira ngo amazi avemo neza. Ndaza kuyakenera amazi yavuyemo neza already. So ubu ngubu nawe ngiye gutaninga one intuze amashiga yanjye, noneho nindangiza ndaza gushyira ku muriro ugereranye. Ibyiza wategesha umuriro ugereranye, so ni ukuvuga ari aka kanya ngiye gushyiramo ibiyiko byanjye bine, ibiyiko bine by'amavuta. Ushobora gukoresha amavuta ari yose, you can use any oil, any kind of oil, amavuta ari yose wayakoresha. Nahise nshyiramo amagi yanjye ane, noneho amagi mu kuyashyiramo ntabwo ufite kuyakaraga cyane cyangwa ngo uyakoreshe ikiyiko, ushobora kuyashyiramo kuko ntabwo ari wa murete turi buryo wonyine. Ni umureti ni amagi turi buvange n'ibindi biryo, niyo mpamvu ufite kukaranga uko ubibonye kose bwa mbere. Noneho tuhita dushyiramo ya mashu yacu kubera hageze umwanya wo kuyashyiramo amashu yacu. Tuyashyizemo muri amagi ntabwo ufite kongeramo amavuta abahagije, kuko wongeyemo yaza kuba menshi agatuma ya mashu yawe ari bushe nabi, ugasanga abaye nyine ahise ahinduka amazi, kandi uri gushaka ko amashu yawe ari bushe mu buryo bwiza agaragara neza. Ubwo turangije tujya dushyiramo za karoti nyuma y'iminota itatu. Hanyuma y'iminota itatu noneho niturangiza turaza gufundikira, noneho dutegereze iyindi minota itatu. Noneho iminota yacu itatu irangiye turagaruka tukareba uko bimeze, tugahindura ukushonge. Nakoresheje iyi spatula ariyo mu mamiyo, ndawukunda kuko ufite kano kantu hasi hameze nka plastike, uhindura umureti neza n'ibiryo neza cyane, ntabwo bivungagura imanyagura. Noneho ubungubu nongeyemo ni umwanya wo kongeramo bya bitunguru bya by'urwatsi rubisi. Noneho
nanone nurangiza uhita ushiramo soya sauce. Soya sauce rero ifite akamaro mu mubiri buriya ni nziza cyane, ituma ibiryo birahumura neza, bitestinga neza, wumva biryoshye. Uyifite wayikoresha, utayifite nabyo nta kibazo, ariko byaba byiza uyishyizemo ibyo byawe byaryoha. Ubwo rero iyo turangije aho ngaho mbasa n'uhejeje rwose ibiryo byawe mu minota icumi wawe biriye. Ibiryo rero ni byiza, wabirya ku muceri, wajya byonyine ari mu gitondo, wabirya n'ivoka ryawe n'ibijumba ku ruhande, ibintu byo byose rwose byagenda. So ndabashimiye cyane kwa mwadukurikiranye kureba video yacu ko twabigenjije, namwe muzabikore. Ubu rero nateguye isahani yanjye, nibwo mpita nyishyiramo kugira ngo mbe ushobora kuvuga ngo wabishyira ku isahani ugahita ujya kubiha ushaka kubigaburira umuryango wawe cyangwa inshuti, cyangwa ufite inshuti zagutembeye ushobora kubagaburira washyira ku isahani noneho cya mu isorori uko ubishaka, noneho ukaba wabagaburira. Ubwo rero murakoze cyane kudukurikira, ndabashimiye, mugire umunsi mwiza, bye bye naho ubutaha.